Umukufi bari bibye arawubuze. Umukufi uri hehe? Dore ngo barazana imikino sasa muri diyama z'abandi zari zibwe. Bosi wabo avayo, nawe avuye gutegura utuntu twe, ahita azakura ino. Rabe uyu we ni umunyamibare, nta mikino yazana, ni umusaza mu kazi, bamwita Barin. Nubwo iby'urukundo biba biri kumubabaza, ariko ntajya amenya kwica akazi. Ahita aza mu buriri, ahita aryama. Ahise agaruka mu cyaro hamwe kuri ya hoteli wa mugore w'abandi yahajyanye, umwe bari bari kurara. Wibuke mu gitondo bahita bakomanga, ni ukwikuza ku buriri tubyuka, ubundi uryama wageze kuki? Hola. Mwaramutse. Uyu ntabwo yigeze aryama, avuye gushyira ibimenyetso byose ku mugore w'uyu mugabo ko ari we wakoze icyaha cyo kunyereza ibiriya bintu byose. Tienes mala cara. ¿No has dormido bien? Waraye nabi ko mbona utameze neza? Ntabwo nigeze nsinzira neza. Pensar en ti. Nakomeje ngutekerezaho. Kumbe yari ari mu by'ubujura bwe, yaraye yiba, yagiye gutega umugabo w'uyu mugore. Ah, naraye nabi. Bari abagabo banyu bavuga ngo sinigeze nsinzira, rara nabi, barara biba. En aquel pasillo que no quería ser el vértice. Madangiye naragusobanuriye kano kantu, mukumve neza. Ntabwo ndi ba basore baba bifuza kuza gusambana n'abagore bubatse by'urukundo rudafite intego, oya. Lo amoroso. Ntabwo ari ibyo ngushakaho. Tienes que elegir. Ugomba guhitamo. O él o yo. Njyewe cyangwa umugabo wawe. Ntabwo ndi ba bantu b'inzererezi, ufite umugabo ukaza tukaryamana ugasubira ku mugabo wawe umeze nk'uwananiwe guhitamo. Hitamo njye cyangwa umugabo wawe. Basore, mujye mwiyubaha. Umugore ahitemo weho cyangwa hey, cyangwa umugabo we nyine amugumeho, ubundi bagufata nk'igikoresho cyo kubaka urugo rwabo. Rebe mwiyubahe, azi ko biri ari ukubarusha ubwenge. Barakwereka mu gitondo habaye ubujura, polisi, polisi, mama we! Rebe filime yo. Rebe ¿Y qué pasará cuando abran la puerta de la cámara acorazada? Sorpresa.